Nane mana na kuze meet you. Umwuka ni wose umwuka ni wose abareyo abaretwe turabakire Kiyovu yari amenyere kurya ibinono nge nayizane ya maroti nago ndiye ku izina ry'Imana eh hariho na maroti nari cyutareba se eh ibi ngi bisa no roho biri hano hatse nyako bose cyutabona ibintu byose twe turategura. All right, so ni Transit Line TV mbere ya macho tuba tuzenguruka imihanda. Eh papa ufite ubwoba? Umeze neza? Ntabwo Kiyovu yantera ubwoba nje. Oh yeah, gent. Kubera nge impamvu itantera ubwoba, Kiyovu ntabwo iza gaciro k'igikombe cyari cyo. So baraho ngaho bajagaraye ntabwo bazi gahunda y'igikombe cyari cyo. Igikombe uragitwara uyu mwaka cyangwa nimwe byo? Ndakizi kuko no mu matsinda urabizi ko nagezemo. Mateka yo gusubiramo niwe nshaka gusubirayo. Ndahakumbuye bya hatari. Okay. So imyiteguro imeze gute mbere ya match y'umukino urumva umutima uri hamwe? Umva nge uri hamwe kubera ko nge buriya ndanasenga. Imana yamaze kumbwira ko nge rwose Imana tunyafite. Kuko iki gikombe ni cyanje nta muntu ndi kukirwanira nawe. Okay. Urakoze cyane nawe gera hano ntabwo ngo bafite ahubwo nawe mbwira witeguye gute mbere ya match umwuka ni wose umwuka ni wose abareyo abaretwe turabakire Kiyovu yari amenyere kurya ibinono nge nayizane ya maroti nago ndiye ku izina ry'Imana eh hariho na maroti nari cyutareba se eh ibi ngi bisa no roho biri hano hatse nyako bose cyutabona ibintu byose twe turategura yego yego. Hey, hey, Mbere ya match butumwa maye Kiyovu ni ibitego bibiri ku busa mana isi ni juru bibiri
biri kubusa mushiki wanje uretse nakire musaza wawe hano bimeze bite mukuru wanje ewana ibintu ni buryo ni wani ndagufatira tuza ni gakega abantu bose ko bara abasirimu bimeze bite ibintu ni buryo ingahe ibitego bibiri bitsindwa nande ona narahari Kamara rahari bibiri byagezemo bitatu ubwo byagezemo wibagiye ngo n'icyambirize yemvuze byanje bibiri ubwo mbirize na waraza gutanga pass ana yesi nijuri bibintu ko bigoye tuvugane nari biwafuga none sari ikibazo ikibazo ni kihe rero muvana ikibazo ni kimwe uriteguye urumva ntabwo ubufite kwebwe tumaze kuva Kiyovu yatwara kagakombe kanuzi twari turi kamedi ni Rwanda twari turi mu masengesho uyu munsi imana yayitugabije kandi burya amasengesho aburya araharanirwa uyu munsi rero nibwo amasengesho yacu turi bubona ibisubizo byayo urakoze cyane reka mfate n'undi muvande mwe hano cagu urakoze cyane cagu uziko ari we muntu wa mbere wivuze hano mu bantu bose twakoranye yewe izina ryanjye nitwa nitwe gikundiro nkomoka muri Nyaruguru watangiye gufana Rayon Sport rya natangiye gufana Rayon Sport mu mwaka w'2002 2002 mbere wafanaga Yesu nta nimwe nigeze mfana nta nini nafana Rayon Sport iba ku mutima wanjye none Isombe Urona ira kipe ikoresha Isombe kwa ko nubundi nta kiri kintu yarya niyo mpamvu itagira n'imbaraga niyo mpamvu ijyagura n'ikipe igakanira kandi nangu vigira twebwe rero nk'abana bamenyere gukina tuzi icyo duharanira urabizi Rayon Sport niyo kipe yabazwe mu makipe 8 ya mbere muri Afurika izindi zose ziragenda zigahita zigarukira ku mwamba twebwe rero turashaka gutsinda tugatwe igikombe cya shampiyona noneho ni na twebwe turi no ku mwanya wa mbere dufite amanota 18 umwanya wa mbere urawurarana umwanya wa mbere ndawurarana cyovunabwa bishobora urabyizeye yego amano nabwo nava muri Nyaruguru ku butaka butagatifu kibeho ngo nahe ntajyanye insinzi wavuye Nyaruguru ye niwe nkomoka nuko mu ubusa wasenze turetse ibintu byo gufana biraho ngaho sinzi tumaze imizi dusenga kandi urabizi nawe hari ubutaka butagatifu amagareje azanahayita hari n'ahantu hatoranyijwe n'Imana nibyo nureba se siko namavi yakobotse we ntiyiba we yiwe ibintu biragoye hano oke mukuru wanjye nawe ngwino gira icyo uvuga nawe mbere y'amacu bimeze bite ubu tumeze neza cyane tumeze fresh ntabwo dufite hari makano kakoba we I'm going to go to the house. Barana abakozi bacu nkuko ndabivuze n'abakozi bacu badukuburiraga tugomba umwe muraza kujya hano turabahemba n'abakozi bakoze manega ngize ubwoba byatare anyway so dukomeza imbere hari ya gatoya turebe niba turi bubone n'abavandimwe bimeze bite semen meze po meze neza meze sawa bimeze bite meze sawa ni sawa ni sawa biracamo ufaniye ikipe kona ko mbona sutambaye umwenda abandi bigaragaje ntago nambaye umwenda ariko Kiyovu ifite ku mutima bingahe bitatu ku busa bitatu ku busa abandi gasogise abandi bagateka bitaka mitwe nge ntago ni umuteka mitwe uyu ni umugore bitatu uyu ni umugore alright so reka ngomeze mo gutya bimeza bita mukuru wanje musaza uratsinda se ndatsinda cyane nta kibazo urabyize ufani Rayon Sport ndikuyi Binga. Ndatsinda ibitego bitatu. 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 Byande nande. Egoko. Ebantu. Wowe ntabwo nkubwiye ngo utsinde igitego n'uyu. Kuko umurewe wese uri mu kibuga wese yagutsinda. Mana yisinesho. Urumva? Kize ubwoba. Daki. Mbere ya match. Bitatu. Ibyo nkubwiye niko kuri. Kiyovu ngiye kuyikubita nyihanize. Okay, buretse gato nawe ndakugeraho. Ariko buretse mbaza uyu muvandimwe. Bimeze bite mukuru wanje? Je bayita Marcel nutse mu karere ka Nyagatare uvuye Nyagatare usha kureba Rayon Sport nacyo mana yisinisho mfite umwana bita Sarupongo ariko ukuntu Rayon Sport nyikunda cyonzi cyo ibitego bibiri uri abajya bavuga ati wabonye hari Isombe bateka badasekuye ndi kumwe na mushiki wanjye hano hari yo yazanye none hirimo n'ikinono noneho reka nkubwire ni ukuvuga ngo hari aho bayisoromye ariko hari aho
twamangiye kugira ute kuyisekurira nihure na kaga nibitego bibiri nuko mu karere ka Nyagatare rwose uja kureba ibitego bibiri cyane umwana wa Gesa Rupogo yavuze ati papa genda nguhaye ndasenga tugomba gukora ibintu hano nona suhari weho cyo manje nje mbere ya match nyuma y'umupira ndakuvuga mana we ibitego bibiri ugomba kubona kiza ubwoba wikunda data we Nyagatare rwose manuka umeze bye numudamu wanje mana nziza divina fana Rio Sport numwana wanje ni Rio Sport Divine yakubwiye ngo icyo giye kuza yavuze ati ndagutegeye itike niyo kugenda no kugaruka nako kunkubikarahari numwambasaderi wa Radio Rwanda banyitundi Marcel ariko icyunzi cyo gahunda wise nuru cabana kiwe tata we okay all right so nice oyo oyo No, tugenda gutya gakeya. Nta kibazo muzano gatoya tuve muzuba. Turava muzuba kugira ngo bigende neza. Mbwira noneho. Njewe nurutse ikanombe. Ikanombe ni mu bikona gusa. Njewe ni njye uhagarara abafana ikanombe narabemeje. Umuyovu nje kumukubita umva ngo ejo twarahambye. Ejo twarabahambye ariko uyu munsi. No, nta nubwo azongera kugaragara mu gihugu turabirukana mana yise ni nani umva turabirukana inyange giza ubwoba none ndi kumwe n'umuvandimwe hano uriteguye nditeguye nge cyangwa ufite ubwoba ubwoba bwikise nge ubwoba bingahe mukuru wanjye ni 3-0 mana yise ni jo bitatu reba twabaza reba mbabarira mbwire reba ngiki kinono dore ngisombe dore ngipavro Kawunga iri kumuzika ubu ngubu turabirira hano ngaho n'ukuri n'utabyo gutaka fasha gutya nkwere bagiye kwita togo reka nzene Kawunga ugira ngo se Kawunga nagire biri hano nga usiko mwagaragiwe raki naishije naishije bureka kwita uhamagara reka nzinguyu se ndikuma reka nzane Kawunga buretse gato turaryu twumva abantu batagira ngo turabije mana yisinije ibintu hano rero cyane n'inswa ari ibintu data we Kawunga None si Kawunga igiye kuva. Retse igiye kuva mu biryogo. None si ravaka ari bo bari kwidusongera. Turaba abakajya rwa bari. Buretse gato yariko. Buretse. Kuvura mu gitondo. Buretse nyite bari kuri. Amasukurone batetse mu kanya barazana ne Kawunga. Kiri yo Kawunga iri cyari kuza. Buretse raki. Buretse. Oya ndi kuyireba kabisa. Wallahi nda Rayon Sport. Mana nyagasana ariko mwabagabo. Wowe wavuze wagize icyo babwira. Ubu ngubu na draw dushaka. Oya. Na nushaka kuvuga ngo turanganya turi bwicane. Yego. Tunganya twebwe yini finali na doro irimo yingi yini finali abya gishut na yo yingi yini finali hano muri finali na doro igibamo ni igitego utsinda uta ni nka knockout ubundi bingibi ni knockout ni knockout yewe ni bayita Fatuma guturuka imanga ndashaka kwirutse muhanga Fatuma ndashaka kwirukana ikipe bita Kiyovu ku gikombe ngafata ivenali nkamubwira ni iyi ni impamba nguhaye aba bareyo mana yisinisha ako sankubu kibintu bibaye mbere ya match match irangiye ibintu bitameze nkuko mubimbwira muremera tuvugane ndewe ucake nkuguri icupa rinini rya fanta nibadu oya nukuri ku imana nge simubiryogo fatu wemeye iki jewe ndakugura mitsinge byiri zikonje kandi murasaba imbabazi yamaye twenge dusanoze Kiyovu Kiyovu ni wabaye kobeta ufata igikombe ukagitereka mu nzira ngo ugahe bwiruti ukidore igikombe cya champion ngo iki gende ugitonde munyereke iki kinyura wikigendera ara musaba ari wamba icyatsi uri kubona hano nga ari ese emana kugira no rupeshe ubu bunago bari bwinjirire hano kuganuka mu mujyi oya nako ni no rupeshe baraturuka hariya mana urabona bari ababoyi bari ababoyi ba mu rwanda bakubuye tugenda tugenda tukicara barateguye neza tukanywa gacupa tukihemba tugaserebura tukabwira ivenari n'umurusiya we wanini aba bareyo wa oya se uratse sister wanjye ibi ni ibicitse wakoze none yewe mu buzima muvandimwe uratse nkucyane hirya batakugonga ye Kiyovu uri kuyikurunga hasi Kiyovu wayikurunze hasi Kiyovu bari kuyikandagira we du ariko bikiyovu iri hewe abantu siko byarangiye jewe we so guys
aha ngaha niho hagiye kubera umukino w'amateka mbere ya match ubonye mood yari hari ubonye ucyabafana ba Rayon Sport abenshi harimo n'umufana umwe wa Kiyovu uswa rumwe wa Kiyovu twabonye so biraza kugenda gute ubu ngubu hano rega nago naba ndi umuyoko bandi nk'umunyamakuru numva kuntu bimeze so guys mbere ya match iyo niyo mood niyo shusho yari iri hano kuri stade regionale urayibona gute ubundi tuze no kureba nyuma ya match biraza kugenda gute ni Transit Line TV awuri wose komeza ugira ibihe byiza ubundi dukomeza kureba turiteguye cyangwa ni bimwe byanyu Baje kubura muhanda naje gusanga ari abakozi mu rugo ariko njye itorosha kuko no mukozi mu rugo ngomba kwitwara ukaguru nkaje ngenda nkoropa kuko ngenda nako nemere gukoropa gukoresha kizanci uragenda ukoropesha akaguru ahantu hose banyuze umva njyewe aho njyewe banaguriye ibintu byose iyi ni itorosha umva ngo Kiyovu yabaye ikibuno ikibuno Kiyovu yabaye ikitorosho itorosho Kiyovu yabaye ingurube nefu Kiyovu yabaye ukocho ukocho okay imisozi myiza yabyumba niyo yibarutse bigwari mu bandi abo basore barya isombe Muvandimwe ari kundirimbira we ugeze kwa n'umuntu bafatanye isombe mu gitondo saa 12 wamubonye inkoni yakuzwe wazibonye nizo zigiye kubera hano tugiye kongeraho sawa mukanya gato areka duhure mbere ya match nuko byari bimeze so mu minota mike turareba match TV yeah